reka twongere umwami amashyi menshi Hallelujah Hallelujah turagushimye mwami katuvuga ubwiza bwawe urakwiriye gushimwa urakwiriye gushimwa Yesu Yesu Yego mwami Yego mwami uyu munsi mere umwuka gukora muri nge Yego mwami Yego mwami uyu munsi ndemerera umwuka gukora muri nge Yego mwami Yego mwami Yego mwami Yego mwami uyu munsi ndemerera umwuka gukora umwuka gukora muri nge Yego mwami Yego mwami Yego mwami Yego mwami uyu munsi ndemerera umwuka gukora umwuka gukora muri oh Yego mwami Yego mwami uyu munsi ndakwemerera mwami uyu munsi uteye kere kuzuyobore uyu munsi nguhaye umutima wanjye umwuka gukora oh Yego mwami Yego mwami Yego mwami Yego mwami uyu munsi ndakwemerera uyu munsi uzutegeke mu buzima bwanjye uyu munsi ndakwemerera uzujye mu bugingo bwanjye oh Yego mwami Yego mwami we Yego mwami Yego mwami uyu munsi turakwemerera haleluya umwuka gukora muri nge hano muri iki gitondo turimo turarima ngo Yego mwami turi kurima ngo Yego mwami uyu munsi turakwemereye uyu munsi turakwemereye mwami ngo uzutegeke uzudukoreshe uhindure ubuzima uhindure imibereho data uhindure mwami data uhembure imitima yacu reka mwami Yesu womare ibikomere byo kubabara reka mwami Yesu omere ibikomere by'agahinda data ngwino mwami usubize ihumure muri twe Yego mwami turakwemereye ngwino udukwebore ngwino udutwara uko ushaka mwami Yesu umwuka oh Yego mwami Yego mwami Yego mwami uyu munsi ndemere umwuka gukora umwuka gukora turirimbe cyane Yego mwami Yego mwami Yego mwami Yego mwami uyu munsi ndemere umwuka gukora
Umwuka gukora muri n'amajwi gusa yego mwami yego mwami yego mwami uyu munsi ndemerera umwuka gukora muri oh yego mwami yego mwami yego mwami yego mwami turakwemereye Yego mwami yego mwami uyu munsi ndemerera Yesu umuka gukora muri nasema sante kwa Mungu wangu nasema sante kwa roho yangu na mana fadhili zako za dumu mirele na mirele amina nasema sante nasema sante kwa Mungu wangu kwa Mungu wangu nasema nasema sante kwa wema wako kwa wema wako kwa maana fadhili zako zadumu milele milele na milele amina nasema sante kwa Mungu wangu nasema sante kwa wema wako kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele amina nasema sante masante Sante nasema sante kwa wema wako kwa wema wako kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele amina haleluya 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 Amen, amen. Tunasema santi, mana turagushima, mani kome turaguha icyubahiro. Twaje kugushima kuri uyu munsi, turibuka byinshi mu mitima yacu, turibuka ko hari hashize igihe kinini tudaterana, hari hashize igihe kinini tutagira ibihe nk'ibi, tuje kugushima. Uyu munsi ni uko gushima kurusha ibindi byose. Uhabwa icyubahiro data wa twese, watugire neza, none turavuga ngo mutima wacu ushima Uwiteka, mwabindimo byose mwe ushima izina rye ryera. Ntibagirwe ibyiza yakugiriye byose ntibagirwe ibyaha yakubabariye ntibagirwe indwara yagukijije ntibagirweho uko yakurinze kose mana turakunezerewe turakunezerewe uko duteraniye hano twese haleluya uko duteraniye hano twese buri wese yakubwira buri wese yavuga ibyo yamukoreye none turaje duhuriye hamwe data twese iki gitondo kugira ngo tuguhe icyubahiro tugukomera amashyi Yesu Reka dukomere umwami wacu amashyi. Haleluya. Yesu ni mwiza. Yesu ni igitangaza. Yesu ni umunyambabazi. Turagushima.
ntabwo twabona amagambo tuvuga ntabwo tuzi ibyo twabwira Imana uko bingana ariko buri wese uri hano yashima mu buryo bukomeye turakunezerewe Yesu uri gitangaza uri Imana nziza uhabwa icyubahiro kandi ushimwe kuri byose mu izina rya Yesu Amen Imana ishimwe Imana ihabwa icyubahiro reka mbabwire buriya wasaba nka vamidi yose cyangwa se kumanywa ngo ukoma amashyi byashoboka wabona izo mbaraga zo kuma amashyi ushima Imana reka mbasabe twongeye dukomere Imana amashyi Hallelujah. Amen. Amen. Yes, arakwiriye. Amen. Tuvuye mu bihe bikomeye, mu bihe biruhije, mu bihe aho buri wese yabaga wenyine mu muryango we, ashima Imana, asenga, hari ikigisho twigiyemo. Ariko kandi ntitwabura gushima cyane ko twongeye guhura. Amen. Hari ishimwe ntajyaga ntanga hari uko ntajyaga nshima Imana ariko narabyize ubu ngubu nagira ngo nawe ujye ubishima kubona abantu babyuka ukumva moto ukumva imodoka zigenda mu muhanda ukumva abantu bavuga ibintu bihinda mu muhanda iryo shimwe ntabwo twaritangaga ntabwo ntitwabitekerezaga ntabwo twigeze dutekereza ko dushobora kumara ukwezi mu nzu ubu ni imodoka za police gusa ni ambulance Amen rero nishimwe ndabyuka ngashima Imana ndikumva moto zitambuka ndikumva abantu bavuga bagenda ndikumva bisi zigenda Imana ihabwa icyubahiro Hallelujah Yesu nashimwe nukuri tujya tubigira ngo nibisanzwe ndibuka n'ikindi nshima twajya gatuza tugashima hano nabandi bagenzi bangenda tugira amahirwe yo kuyobora amateraniro tugavuga ati turashima Imana ko twaje guterana tukumva ko ari ibintu bisanzwe mu byukuri ngira ngo twari twarabigize ikintu kimeze nka mbese nk'amagambo tuvuga wenda ari yo gutangira ariko uyu munsi n'ubuntu bw'Imana bene da amen amen amezi hafi arindwi arashize tutabasha kugira hano ngo duterane ariko bene data yego twarateranye icyumweru gishize sinzi niba ese nibandi bateranye icyumweru gishize amen abenshi banzare batarateranye Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza turabakiriye muri Omega Church turabakiriye twari tubakumbuye twari dukumbuye umwanya nk'uyu umwanya udusubizamo imbaraga umwanya wo guhura twese tugashima Imana ni ikintu gitangaje gye nari mbikumbuye burya kuba wenyine cyangwa se uko twari turi hari icyo ubura byanga bikunda hari impamvu Imana yashyize amateraniro nk'aya ni ngombwa ngiye hari icyo numvaga mbura ariko ndumva ntangiye kongera kukibona Imana ishimwe kandi ni kinini Imana ihabwa icyubahiro twongeye gushimira Imana rero ko mwabashije kuza ko Imana yabashoboje ko imihanda ifunguye mukabasha kuza turabishimiye kubabona ndabishimiye ndabona munasa neza mukomere Imana amashyi murasa neza ntawe bigaragara ko yaba babyita guhonga cyangwa se yarahindutse cyangwa se yara ntawe ndiho mbona Imana ishimwe kubashije kubyuka rero ukaza ku maguru yawe yombi icyo nacyo ni ikintu gikomeye Imana ihabwa icyubahiro reka rero muri aka kanya tugere mu mwanya mwiza nanone wo gushima Imana mu buryo bwo gutura ntabwo twabiherukaga nabyo ndavuga gutura mu nzu y'Imana duhari tugeze muri uwo mwanya rero kubera ibihe turimo ibihe by'iki cyorezo bidusaba kubikora muri ubu buryo nagira ngo aba protocole bashyireho aho duturira hariya tubikore kuri mobile money ari cyacumi cyangwa se ari turo ryashyirwa kuri mobile money cyangwa se aba protocole badufasha udashoboye kubikora muri ubwo buryo akabikora abazanye ibiseke bari bagiye kuzana bize kudufasha amen ariko muhambuke mushimira Imana mu mitima yanyu ndibongera kuturirimbira aba worship team niyongera kudufasha tuze tureba uko twanyeganyaga mu myanya yacu worship team mudufashe tuze kunyeganyaga turi muri indirimbo yo gutura turebe ko twanyeganyaga gato twari dukumbuye Imana ishimwe Imana ihabwa icyubahiro mubikora Imana ibaha umugisha muri byose kuko ni zimwe mu nshingano Imana idusaba gutura no gutanga icyashumi Imana ibaha umugisha worship team mani bagire neza yes
Haleluya. Haleluya. Amen. Tujye kurimba ngo ninde wamvuguruza. Ninde wavuga ko Yesu agira neza. Ninde wamvuguruza mpamije ko Yesu agira neza ari umunyaneza. Abashoboye bahaguruka tugafatanya guhimbaza Imana. Yesu. Yes, agira neza. Ninde wamvuguruza mpamije ko yuzuye imbabazi. Ninde wakwihakana ko yuzuye urukundo n'ubuntu usaga magaze nemye. Chizugoba kasoni fite chizamanga mamya koye sagira neza nukuri Yesu gira neza. Oh magase nemye chizugoba kasoni fite chizamanga mamya mamya koye sagira neza nukuri Yesu ugira neza. Ninde wamvuguruza mvuze ko Yesu agira neza. Ninde wamvuguruza mpamije ko yuzuye imbabazi. Ninde wakwihakana ko yuzuye urukundo n'ubuntu busaga mpagaze nemye chizugoba chizamanga mpamya ko Yesu agira neza nukuri nukuri Yesu ugira neza. Oh mpagaze nemye chizugoba nasoni mfite chizamanga mpamya ko Yesu agira neza. Haleluya. Nukuri Yesu ugira neza. Nawe imirima yose yarumba n'amashyaka ubura. Inshuti zose zikanshiraho nkabinamenyekana. Naho natu iby'isi n'ukuri Yesu unyuzuyemo. Magaze nemye chizugoba nasoni mfite chizamanga mpamya ko Yesu agira neza nukuri Yesu ugira neza. Oh magaze nemye chizugoba nasoni mfite chizamanga mpamya ko Yesu agira neza nukuri Yesu ugira neza. Amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Abaririmbyi murakoze, mushobora kujya kwicarira. Turangirije ku ndirimbo ivuga ngo Yesu agira neza, ngo ndahamya yuko Yesu agira neza kandi nibyo Yesu agira neza. Ndabashuhuje rero mu izina ry'umucunguzi Yesu. Muri iryo zina niwe mbashuhurije, ntabwo mbashuhuje nka Liliyoza, mbashuhuje nka Liliyoza mu izina rya Yesu Kristo. Muraho. Nabonye rero bahamagaye abateranye ubushize, mbona bari bake. Ni bande bateranye umunsi batateranye ubushize? Yesu ashimwe cyane. Turabashuhuje, murabizi ntiduhoberana, ariko turavuga ngo yambi ngo Yesu abahe umugisha.
ngo ni byiza kuba mu nzu y'Imana ndabashuhuje nishimiye kongera kubabona nubwo umuntu atabona umuntu ngo amumenye mwari mubizi uraha ntabwo usobanukirwa ntabwo umenya ninde ariko kiza bene data turi mu nzu y'Imana icyo nicyo kitunejeje icyo nicyo kidushimishije muraho rero ubushize naravuze ngo buri muntu tumuhaye mikro yatubwira uko yabayeho yatubwira amezi arindwi uko yabayeho yatubwira icyo yize buryo dufite hano mikro twizimba mu magambo ariko burya mwese mu mufite icyo mwavuga cyane muri ibi bihe rero ndagusaba ngo ukushoboye ku gatelefone uwo muhuye mwubahirije ya distance ujye ubwira umuntu uburyo wabonye Imana kuko byanze bikunze twabonye Imana Yesu ashimwe cyane rero nashimiye abantu mu buryo butandukanye simbisubiramo nashimiye abagaburiye abandi nashimiye abitanze mu buryo bushoboka kuko byabaye kandi twabimenye kandi n'ukuri tubishima Imana ndabashimira Imana uwabikoze wese kandi nawe uwakiriye ujye usabira umugisha abaguhaye ya gitangazwa nuko muri biriya bihe wahawe numva ari icyo ngicyo ntabwo ndi butinde kubera ko murabizi turataha hanyuma tuze kongera kugaruka ariko ndashima Imana yabarinze ndashima Imana yabafashije ndashimira Imana yabarinze kurwara kandi nihanganishije ababa barabuza babo kuko nyine murabizi harababuza babo mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubwa iki cyorezo cyangwa kubwa izindi mpamvu amezi arindwi tutabonana haba habaye byinshi Imana ibafashe ibakomeze ibahe kwihangana kandi mwihanganisha n'abanye insanganyamatsiko rero turiho iravuga ngo nubwo tutayibabwiye ariko iravuga ngo akamaro ko kuba mu nzu y'Imana akamaro ko guterana kuko ubu tugarutse bakundwa tubonye akamaro ko guterana ninde wabonye akamaro ko guterana Yesu aguha umugisha burya ikintu cyose ukimenya kuko ukinyuzemo ubwo n'ubuzima nabonye niko nigishijwe n'Imana nzi neza ko namwe mufite mikoro mwabivuga ikintu cyose ucyumva kuko ukinyuzemo niyo mpamvu burya ijambo ry'Imana rivuga ngo ntugace urubanza igihe kitaragira hari ibintu udashobora kwipronounce aho burya hari ibintu udashobora kuvugaho kuko ntabyo uzi ntabwo urabinyuramo ntabwo urabihagararamo uragenekereza Yesu ashimwe ariko ibyo wanyuzemo ibyo wabonye ushobora kubivugaho ushobora kubyumva iki mu buzima bwawe n'abana bawe n'inshuti zawe ntuzibagirwe kujya ubaganiriza ngo namenye icyo guterana bivuga Imana ishimwe cyane iryo rero niryo jambo turiho nibanzanire icyanditswe ibyanditswe natanze itangiriro 4:9 iyi service ya mbere ntabwo isobanura mu cyongereza amatangazo muzajya muyumva buhoro buhoro iyo ntabwo izajya isobanura mu cyongereza iya kabiri niyo isobanura Uwiteka abaza Kayini ati Abeli murumuna wawe arihe aramusubiza ati ndabizi se ndi umurinzi wa murumuna wanjye irikurikira iryo ni rimwe ni muri buke munzane n'iryo mu Befeso nuko ntimukira abashyitsi n'abasuhuki ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera ndetse murabo mu nzu y'Imana muri ubwoko bumwe n'abera uri ubwoko bumwe n'abera n'abizera wabaye n'umuntu w'Imana cyangwa umwana w'Imana kuko wubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi aho wubakiye niho wubatse ariko muri ibyo Kristo Yesu niwe buye rikomeza iyo nyubako muri we inzu yose iteranijwe neza inzu imwe iteranywa neza irakuri iyo nzu ikaba urusengero rwera mu mwami Yesu muri we ndasubiramo inzu yose iyo nzu ni wowe irateranywa neza igakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu hanyuma byarangira muri we nanone za nzu zose zikubakanwa namwe mukubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka Imana yacu ishimwe cyane Mana Data mu izina rya Yesu ngo icyubahiro ngushimiye ijambo ngushimiye ibyo wahumetse byera mwami ni wowe nyiri urusengero ni we nyiri itorero ni wowe wacunguye ubu bugingo bwicaye aha ni wowe ugiye no gucungura ubundi bugingo bwicaye aha ngaho ivugire igishirize gira icyo marira mwami Imana uyu muntu guteza amatwi mwami ndabigushimiye ni mu izina rya Yesu amen
turi ku nsanganyamatsiko rero ivuga ngo akamaro ko guterana akamaro ko kuza mu nzu y'Imana akamaro k'itorero Imana yacu ishimwe cyane tugeze kure ndashimira abambanjirije mu minsi yose itambutse nange naratangiye mvuga ababiri barutumwe uyu munsi ijambo nigisha narihaye titre ivuga ngo ndu murinzi wa mwene data dutangiriye kuri Kayini na Abeli bari bene nde bari bene Adamu na Eva ariko burya baje kubyara abandi bana nakuru y'akantu kamwe gusa akantu abo bana babiri baje kubaho mu buryo butanejeje Imana ubundi ijambo ry'Imana ravuga ngo inshuti zikundana buri gihe ariko bavandimwe bo baberaho kugira ngo umwazahura undi haleluya buri wese avana undi mu byago ariko aba bantu ntabwo ari byo bakoze ni urugo n'abavandimwe bakoze ibintu bitabaho niho nahereye umwe yishundi amujijije iki ishyari abavandimwe bakabaye bazahurana umwe yicundi arangije Imana iraje itweretse intention itweretse ubundi cyifuzo cyayo kubavandimwe Imana uzi ko yari ibizi ko yamwishe urabyemera yes jufati iyo mana imenya byose uzi ko Imana yari ibizi ko yamwishe irangije iraza iramubaza ngo Kayini murumuna wawe yaba ari he ngo ndabizi se ngo ubuse ngo urambaza ngo ndi umurinzi ngo wa mwene data aho hantu hakubiyemo igitekerezo ubundi icyifuzo Imana ifite ku buvandimwe kurindana kuba barinzi umwe n'undi mu maso y'Imana mu bushake bw'Imana ahitwa ubuvandimwe bwabo bwo mu mubiri biologiquement bwabo buvandimwe bwo mu mwuka no kuba umurinzi w'undi yasashiba uko nuko nguko bikatunanira ariko bigahora bihagaza ariko nguko byitwa umurinzi wa mweneso Imana yacu ishimwe cyane ubuvandimwe rero tubuvuge huiki abo ngabo baricanye baje kubyara abandi iryo jambo narikuruye ngo kugira ngo mbabwire intention y'Imana mbere yuko tuza mu muryango tuvukiramo nkuko bariya nabo bagize umuryango burya turavuka mbere yo kugira ngo twisange mu muryango iwanyo turavuka aho uvukira ntuhagiraho uruhare ubundi aho uvukira nkunda kuvuga ngo nuwavutse akisanga nuwasanze baramutoraguye mu muferege nuwo bagiye gushyira mu bakarukuta kubera ko yabuze se na nyina burya ubundi arabagira yesu ashima arabafite twese ntitwahisemo aho tuvukira noneho iyo tumaze kuvuka iwacu mu muryango mwibuka igikurikira tugiraho tuba tukarerwa tugatozwa tugakura icyifuzo cy'Imana mu kurema umuntu mu gutuma tuvuka procreation ikaba nuko abantu bagiraho batura abantu bagiraho baba bakarerwa bagahabwa uburere bagahabwa ibintu by'ingenzi ari ibyo kurya by'umubiri ari uburere ari ubupfura ari imico ari ingeso nuko abantu bagiraho baba tukiraho ngaho twibuke hari abantu batagize amahirwe yo kugira umuryango ibi bintu birambabaza bene data ntabwo burya muzi icyo satani abakoze iyo avukije umuntu umuryango abashaka yo kuba mayibobo abashaka yo kuzahinduka ibandi abashaka kuzahinduka nyakamwe abashaka ko uzabura indero abashaka ko uzaba umuntu wirwariza mu buzima ubaho udatekereza abandi ubaho bene data muri ubu buzima yisi hari abantu bagize ibyago byo kubaho gutyo abo nabo batabishatse mujye mu byibuka batabihisemo batabishatse ise yamujugunye nyina yamujugunye cyangwa se bapfuye bamubyara nyina yapfuye amubyara agira izindi nkuru zinshi murabizi arerwa n'undi abaho atagira umuryango hari ibintu byinshi bitumye abantu bataragize amahirwe yo kugira umuryango murabyumva nongere mbabwire se muzi ko hari n'umuryango uhari biologique kwa papa na mama ariko babaho nk'abatagira umuryango nabyo murabizi burya ni umugambi wa satani turacyari kumwe ubimenye uyu munsi urugo rubi umuryango mubi urugo rudafonctiona nk'uko bikwiriye ruriho burya ni umugambi wa satani
kuko aho hantu haba havukije uretse no kwica umugore n'umugabo bose bagapfa bahagaze ariko baba bisha abana abana baburindero niyo mpamvu muzasanga muri Bibiliya Imana yitaho imfubyi mwarabibonye oh yes Imana ivuga imfubyi ikazitindaho kuko intention y'Imana gahunda y'Imana umugambi w'Imana nuko abantu bavukira mu muryango bakarerwa nuko abantu bagira ahantu bahabwa iby'ingenzi nuko abantu bakura bagahabwa babaho bagahabwa iby'ingenzi by'umubiri ndetse n'iby'imico ubwo ndacyavuga ku muryango uyu tuvukiramo Imana yacu ishimwe cyane uko ni ku muryango wowe uri ahangaha twumvikana n'undi wese uza kumva iyi message iraza kuba audio bene data mumenye neza ko umuryango uyu fonctionna nabi umuryango ukora nabi umuryango ukora nabi uhemukira abana kuko utanga kopi mbi ku bana kuko abana to utari bazigana ibyo bintu cyangwa se barirwariza cyangwa se babaho uko babonye niyo mpamvu mu muryango twica tukavuga imiryango mu muryango ni habeho equilibre mu muryango ni havugwe ibikwiriye kuvugwa noneho akarusho imiryango y'abakristo ni tubeho gikristo Yesu ashimwe urakoze mama Yesu abaho umugisha iyo wumvise rero ko wavutse ukamenya ko icya kabiri Imana ishaka kugira umuryango bizagufasha kumva n'umuryango w'Imana neza neza ibipimo by'Imana ingero z'Imana iyo wumvise fonctionnement y'umuryango usanzwe nubwo waragize ibyago ntuwugire nubwo warawugize mubi cyangwa se warigeze kubona umwiza ufonctionna neza ndagira ngo nkubwire mu muryango w'umwuka mu muryango noneho w'abana b'Imana haba makarusho kubera ko umuyobozi mukuru ni Imana muri Yesu Kristo hamwe na Mwuka Wera Yesu ashimwe cyane rero uwo muryango iyo wawumvise bizagufasha neza cyane kumva umuryango w'Imana uzasobanukirwa kucyo abantu bahura kucyo abantu baterana Imana yacu ishimwe cyane niyo mpamvu bene data mu muryango kumenya ibihakorerwa reka mbirangize none twinjire mu muryango spirituel cyangwa umuryango w'Imana buriya mu muryango murabizi kuki abantu bahavukira bakahakurira kuki Imana ibabarango ntishaka ubupfubyi ni murebe gahini ukuntu yabwiye Imana gahini ntarakamenya gahunda y'Imana gahini umwuka w'Imana ntumurimo munibuka ajya kwica mwene se aramuziza ko we yatanze igitambo kigashimwa we yakoranye umutima Abeli yakoranye umutima arashimwa Abeli yakunze Imana bigaragarira ku maturo ye kuri worship ye ku buhereza bwe ku buryo akoreye Imana Kayini biramurakaza ibyo bibaho mu muryango ako ntibikwiye kugeza aho bicana Yesu ashimwe mu muryango wacu mu byibuke niho hantu dushyirwa ngo dukure dutozwe ikirero tubanze twemeranye ibyo dutozwa umuryango ufunctionna neza umuryango ufite papa na mama kabone kandi niyo wabura papa cyangwa wabura mama uzi ko Imana iza igasupleya kuri wa wundi wagiye igatanga uburere bukwiye haleluya Imana ni nziza bene data Imana ni nziza kuko Imana ikunda umuryango mu muryango rero tugaburira abana mu muryango niho duha abana ibyo kurya bikwiye bikuza umubiri bikuza igihagararo Bibiliya iratubwira ngo Yesu yakuze mu mwuka ariko akura no muri stature haleluya turakura tukarya niyo mpamvu ari ibyago kubura ibyo kurya bakatugaburira mu muryango niho batubwira ngo ibi ntibabirya bitera inzoka mu muryango niho batubwira ngo ntabwo ushobora kujya kurya muti yuhagiye iyuhagire mu muryango niho bakubwira ngo wiyandushe mu muryango niho bakubwira ngo kucyucura abandi amen utwo tuntu siba twatwigiye wigira umururumba wikwikubira hereza undi mwana ni mugabane bombo kera twebwe twayitaga pipi ni mugabane mu muryango mwiga kugabana mu muryango mwiga bene data mu muryango mwese ubu mbahaye mikro namwe mwavuga imiryango yanyu Yesu ashimwe mu muryango haba ibintu byiza utabona handi murasangira ibyo mufite mu muryango nta muntu uvuga ngo ngewe papa mama ko mwese se mubahuje Yesu ashimwe mu muryango rero turakura bakatwigisha iyo mico niho batubwira ngo ya bariya abana bo kwa kanaka bafite imico mibi ntukabigane
tubyigira mu muryango. Mu muryango niho batubwira ngo iyo umaze kugira imyaka ugomba kumenya gukubura, ugomba kumenya gusasa, ugomba kumenya gucana imbabura. Ibyo tubyigira iwacu. Nta nubwo twemererwa, murabizi umuryango ubumwe ukagira ibigo ry'inabazima, murabyemera, ariko still ni umwana w'uwo muryango. Mpera Yesu amashyi. Ikigoryi, ikizima, umwana mwiza mu muryango bibayo byose. Mu muryango niho hantu uba accepté batareba ibara byawe, uburebure bwawe, ibibazo ufite. Mu muryango muzima ufunksiona neza, bakwakira ukuri kuko uri uwabo. Yesu ashimwe cyane. Bene Data, ibyo mwumva gutyo, ibyo mwumva uretse ibibazo biza mu bantu, hakabaho nyine bagahini na baberi, hakabaho ibintu nk'ibyo biba, kandi ibyo nabyo niba bikurikije gahunda y'Imana, ubundi umuryango ufunksiona neza. Ntabwo nzi ibyo twahemba ababyeyi bacu abagize amahirwe yo kubagira no gukurana nabo, iyo uroye utuntu bakwigishije. Nanjye uvuga baragiye, ariko ni ukuri umunsi twahuriye mu ijuru nzavuge ni kamema. Narakoze. Yesu ashimwe. Kuko iyo ukuze nibwo umenya ibyo wize mu muryango. Iyo ukuze nibwo umenya agaciro k'aho wabaye. Iyo ukuze nibwo umenya icyo bakumariye. Iyo umaze kumva rero uwo muryango biologique, ukumva fonctionnement yawo, biguha kumenya wowe icyo wabuzeyo, biguha kumenya icyiza wabonyeyo. Jya ushima icyiza, kandi icyabuze Yesu arahari azakiguha. Amen, amen. Tujye rero mu ijambo ry'Imana Abefeso. Ongera uringarurire. Ijambo ry'Imana Pawulo yandikira Abefeso arababwira ati ubu ngubu rero ntabwo mukira abashyitsi. Nyuma yo gukizwa, ubushake bw'Imana no kugira famiye. Ntabwo mukegeranye ngo mbabwire ngo ubwire mugenzi wawe ngo ugire umuryango. Ariko ntacyo wowe ubyibwire. Ntabwo kuvukijijwe ugomba umuryango. Biroroshye kuvuga ngo ngo umuryango Imana yavuze ngo ni famille de Dieu, famille universelle. No way. Iyo famille universelle ubuse wazavuga ngo ndi urugingo rwo muri Australia? Yes. Ariko kugaburirwa, kurya, kuryama, kurerwa, hari aho bibera. Yesu ashimwe. Ntimukiri rero abashyitsi n'abasuki, ahubwo mwabaye ubwoko bumwe n'abandi bera n'abandi bizera, ndetse murabo mu nzu y'Imana. Iriya nzu y'Imana Pawulo yabwiye Timoteyo ati igihe untegereje ntari naza, ndaguhaye amabwiriza uzamenye uko witwara mu nzu y'Imana, ayo torero rya Kristo. Inzu y'Imana bavuga ni l'Église de Dieu, ni torero ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ngo kuko mwubatswe namwe uyu munsi, wowe nanjye twakijijwe muri uwo muryango tugezemo, twubatswe kimwe n'abahanuzi n'abandi bose mwirirwa musoma, twubatswe kimwe twese twahereye kuri Kristo, ku rufatiro rwa Kristo. Komeza. Muri we inzu yose, ndashaka kuvuga iyo nzu. Iyo nzu ni wowe. Ijambo ry'Imana rirambwa ngo kuva ukijijwe ukakira umwuka, wowe wabaye inzu y'Imana. Umwuka wera atuye muri wowe, wabaye ubuturo bwera bw'Imana, wabaye inzu y'Imana. Wowe wenyine uri inzu y'Imana. Noneho wenyine urubakwa, hanyuma warangiza ukaza ukazahura n'abandi mukubakanwa ngo mugaforuma inzu y'umwuka ituwemo n'Imana kubw'umwuka. Haleluya. None urumva wari umwe, ariko ntabwo bagarukiye aho. Uhura n'abandi mukubakanwa, wa muryango ukubakanwa mwene Data. Ndashaka kugushishikariza famille de Dieu ngo isobanukirwe. Kuko nabonye abana b'Imana benshi batari basobanukirwa icyo umuryango w'Imana umaze. Niba abandi uyu munsi bazakubwira bati kuva tumenye ko dushobora gukurikira kuri YouTube, kuva tumenye ko dushobora kwiyumvira za audio, tuzigumira mu rugo. Ntaramenye icyo umuryango umaze. Ntarasobanukirwa icyo umuryango w'Imana umaze. Ntacyazi. Wimurenganya ntacyazi. Uyu munsi habaye ibintu byitwa ubuzererezi bwo mu mwuka. Abantu ntibakeneye itorero, abantu ntibakeneye eglise locale, aho bateranira, umuryango bakuriramo, aho bagaburirwa, aho barererwa, aho bakurira, abantu ntibabishaka. Kandi bazi ko bari mukuri, bashobora bakuzanira ibyanditswe bikwemeza. Abandi bitwaza ko amatorero yabahemukiye. Ariko bene Data, nzama mvuga, ese kubera ko iwanyu papa na mama baguhemukiye, abavandimwe banyu baguhemukiye, uri umuntu wuzuye umwuka urabajugunya?
urakoze nshuti niba mu mubiri uzi neza ko mwene nyoko wakubabaje mwene so waguhemukiye papa wawe w'umusinzi yononye ibyo mumuha mama wawe sagira atya ese bivuga ko batakiribo ese bivuga ko bavuyeho niba iyo dinamiki ushobora kuyumva uzamenya neza ku Imana itashobora kugukomera amashyi ngo abantu barahemutse abantu babaye babi niyo mpamvu ubu ngubu murabona kuri iki gihe bene data icyo kintu uzakirwanye unice uzakirwanye ujye uvuga uti bizari byo zose nibera uko nshaka ariko sindi nkuko Imana yavuze Yesu ashimwe iyo umuntu atari yamenya la famille de Dieu umuryango w'Imana icyo umumereye umumariye agira ngo nibya buri wese ntacyo nukubaho oya uri inzu y'umwuka warangiza ukagenda ukubakanwa n'abandi ubushize nabigishije ngo umuntu nyakamwe habaho umuntu nyakamwe bibiri iratubwira rero ngo turi interconnecté turubakanwa kubabarirana guhugurana kubwirana ukuri gusengerana kwikorerana imitwaro na haleluya muri gahunda y'ijuru harimo ko turabikorana iyo tugeze muri uyu muryango spirituel uyu w'umwuka twiga byinshi tutize noneho iwacu Yesu ahabwa icyubahiro cyinshi Pawulo rero yarabidusobanuye nicyo yashakaga kuvuga agakiza rero agakiza ni personnel gukizwa n'ibyawe kuvuka bwa kabiri ni wowe ku giti cyawe ariko umuryango ndagushishikariza iki umuryango kuriramo eglise ukuriramo ntugira inama ntabwo ukurira ahantu ugirira neza abashumba n'abigisha ba oya urigirira nibyawe nabo nibyabo bafite umurimo wo kukurera no kugukuza ariko urigirira niyo mpamvu abantu iyo tuganira njye umwe ku wundi njya mbwira abantu n'abantu bo mu yandi matoro jyusenga umenye itorero ujyamo kandi nurigeramo icara bakurere Yesu ashimwe icara bakurere bakubwire ntukiyanduze bari iki gihe basenga bari icara uko ababyeyi bacu ba mu mubiri badakunda umwana w'inzererezi wirwo wariye hariya yari yahayatoraguye akazarwa rivuta ukazayoberwa niko no mu mwuka papa wacu adashaka ko bimera biryo guma hamwe Yesu ashimwe cyane abaroma rero ya mu muryango rero habamo abantu badasa ariko bose bakaba abana b'umuntu umwe kandi bakarya ibiryo bimwe maririzoma ntibabe kimwe ntabwo rero uri umwana kukubitewe n'ibyo ukora ndagira ngo nsobanura aka kantu twitonde agakiza ni kubuntu twarangiza imirimo tuyikora kubwo gushima papa gushima ko turi abana mu muryango ntabwo umwana mu muryango iwabo akora imirimo kugira ngo bamusinyire bamwemere bamukomere amashyi abana bigabanye imirimo papa na mama babibabwiye cyangwa batanabibabwiye bagirira ko ari iwabo Yesu ashimwe ibyo bintu nabyo iyo bitumvikanye umusaruro uzaba muke uzihemukira kuko dukizwa kubw'ubuntu nta mirimo ikiza umuntu ariko iyo tumaze gukizwa reconnaissance kuba tumaze kuvukira muri uwo muryango turakura tukamenya ngo iwacu habuze iki nzi neza ko mbahaye mikoro mwavuga ibiburi wanyu mwagiye mukemura niko bimeze iwacu harabura iki imana yacu ishimwe cyane abaroma 12 nkuko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe natwe niko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Kristo umuntu wese ni urugingo rwande Kayini yari urugingo rwande Abeli yari urugingo rwande nshuti z'Imana bene data bakundwa icyo kintu iyo kidasobanutse tuzisanga twabaye Kayini na Abeli iyo tutazi ko turi urugingo dufashe kuri Kristo inzu yubatse kuri Kristo niwe mutwe
tukaba ingingo iyo tutaramenye ko urugingo rumwe nirushobora gufunctiona ubu ntabwo kuboko kwa kwiyamakatsa ngo kuvuge ngo rega nzakora ngo nubwo iyo nda idashaka kumfataho ngo cyangwa nubwo ijosi ridashaka vuvu trompe nzakora icyampa ngo mubyumve munzu y'Imana kubakanwa bituzana munzu kugira ngo dusaidirane bakundwa hari ibintu buryo dashobora kwiga iyo rumwe ariko yuhuye nabandi uri kumwe nabandi burya biroroshye kuvuga ngo ndu umwere kubera iki nta collision yari yabo ushobora kuvuga ngo ndu umwere urabizi singira gutya sinkora ni byiza iyo byiziho kandi koko warabihawe n'Imana ariko ndajya nkubwire la famille de Dieu umuryango w'Imana ujyutuma tumenye uko turi abana b'Imana baramurika kubana nabandi bimurika imico yacu kuko uzasanga hari umwana uhitamo kuvuga ngo yewe kugira ngo ntagire ibibazo ngo nibera mu nguni hari ya mama gegari ngo urabize ubu ngubu ngiye nuko nimereye ngo kubera kwanga ibibazo nahisemo kwibera kwanjye ubwo akagira ngo yagikemuye ntacyo yakemuye kuko arahunga ibibazo arahunga kubana nabandi turi kumwe azatinda kwiga amasomo yakize yemeye kuba mu bandi emera ube mu bantu emera ndashaka kuvuga uwo abameza atyo kwizora sibwo bwenge cyokora ushobora kugira ubwenge bwo kubizore par moment mu kanya gato kubwo kugira ngo habe amahoro ku kintu runaka ariko kwizora kuva mu bandi sibwo bwenge mu muryango turiga mu muryango niho tumenya nyine ngo wicura abandi mu muryango niho tumenya ngo kuki wizirikana abandi mu muryango niho tumenye ngo kuki ushaka ko bagutekereza wenyine abandi mu muryango niho tumenye ko papa na mama iyo bapanze ibyo kurya batutekera twese sinzi niba kera muri abana namwe mwararambirwaga ibiryo babagaburiye iwanyu ya kabirambiruza ariko se ntabwo bashobora kutubwira ibyerekeranye n'ibijumba harya umuceri none ukazasanga mu bana icumi hari bane bazi ku ifunguro papa na mama bategura ubwo ryari ryo hari abandi ba revolutionnaire bavuga ati jame umuntu azatungwa n'ibijumba n'ibishyimbo ubuse ni ukuvuga ubwo ntibazi aho papa na mama bavana amafaranga ntibazi ukuntu oya ariko twese aho twarahanyuze twese twarahanyuze nanjye ndimo urumva tongo kurambirwa mu rugo rero niho twigira niko no mu muryango w'Imana niba hari ahantu abana b'Imana baza bigira ibintu batari kuziga bari iwabo kuko birashoboka ko iwanyu wari bajeyi muzi umwana witwa bajeyi bajeyi nicira hano ikubiti ukarira ma bite murabazi bene abo bana kagahora karira karongaho bagahora batabaye bicaza bahagarika nuko kube karashaka tension ko konyine icyo kirabaye barabane ariko kandi n'umwanyi banjye we none ukazajya mu ishuri twe twajyaga mu mashuri bakwigisha uko urera umwana iyo utari wabimenya usibye ibyo kwa mama wawe na papa wawe ubure umwana narira yariye tiyariye yitumye yego yitumye nta muri la video te nta mureke mera yesa mashi nuko mu nzu y'Imana bimeze hari turaza tugahura ariko haba mu abana bahora barira kugira ngo mumenye ugiye kureba uhereye kure wasanga ariko yakuze avuga ati he ninza kuza barandeba nimvuga baramenya hanyuma bigende bitya ariko mu nzu y'Imana iyo tuhageze dusanga atari uko bimeze urahagera hakaba amategeko y'umwuga kubwira ngo icara ngo intebe zirasa intebe zirasa saba ntibazi icyo ndi cyo yicara intebe zirasa bakagusuzugura rimwe ubwo ni kubyita rimwe kabiri gatatu kane urabimenye ukavuga uti hariya ntawe unyitayeho nzajya ngenda kare nicare ndabona nta mabwiriza abayo hari ibintu twigira mu muryango w'Imana hari ibintu twigirayo dushobora kuba tutarigiye noneho ni wacu kubera iki kubera ko hari ikintu gikoreka iyo turi aho hantu Hebreux 5 14 15 reka nyisome abaheburayo vuba
abaheburayo kane teka mpababwire kuko kuhavuga gusa nsanze ntacyo bivuze umwe amata abataraca abaheburayo 5:13-14 kuko umwana cyangwa umukristo umwe amata abataraca kenge kubyijambo ryo gukiranuka kuko akiri uruhinja nyamara ari mu nzu y'Imana ariko baramwita uruhinja ariko ibyo kurya bikomeye nibyo abakuru bafite ubwenge kandi bamenyereye gutandukanya iki ikibi n'ikizi uko iwacu haba abana batari bamenya ikibi n'ikizi ugomba guhora umubwira niko mu nzu y'Imana bahari hari impinja zikeneye kuramizwa zikeneye kuzitwara nk'impinja n'ijuru rikaba rizi ngo ni uruhinja hari n'abantu bamaze gukura bene data ndagira ngo mbabwire ubuhinja no gukura mu nzu y'Imana ntabwo ari imyaka abantu babayemo ngirira gutyo icyo gitahana umuntu ashobora kumara imyaka 20 mu nzu y'Imana agakora ikintu kikakwereka neza ko atari yakura umuntu ukuze amenya gutandukanya ibibi n'ibyiza umuntu ukuze umwana ukuze aharira barumuna be umwana ukuze baramubwira ngo abashyitsi baraje muzi abashyitsi muzi inkuru z'abashyitsi wanyu ninde wimuka ninde ubyigana suhuza rero umwana mutarabanza kamara isaha arira ati simva ku buriri bwanjye mumve wona umukuru aravuga toya tubyigane vuba ngaho tugire vuba nimuzane imisego nimuzane imyenda dusase abashyitsi baje yumva vuba haleluya mera Yesu amashyi yumva vuba ibyabaye mu muryango arabyumva impinduka ziri mu muryango arazumva ibyo bintu bene data nubwo nagize papa na mama nibyo koko ariko inzu y'Imana ibyigisha neza cyane mu nzu y'Imana tuhigira umuco tuhigira indero tuhigira tuhiga kandi tutabikunze rekada uriro ariko wiga gushyira abandi imbere wiga gutekereza ngo elezote kuko ibigeso twakuriyemo kamere zacu za kera reka nazo nzisome mwandike gusamwe abefeso mbabwire uko twahoze turi kera Efesiens 4 abefeso 4 ndahera kuri 20 reka mpasome ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo urumva mwarakijijwe nimumenye Kristo niba mwaramwumvise mukigishirizwa muri wibihura n'ukuri ko muri Yesu bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera bibabwiriza ko mukuriye kuyambura umuntu wa kera wa muntu uheneberezwa no kwifuza gushukana guhora muri twe mugahinduka abashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu mukaba mwarambaye umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanywe n'ukuri nkuko Imana yabishatse nuko rero niba Kristo umaze kumusogongeraho iyambura ibinyoma umuntu wese avugana ukuri na mugenzi we kuko turi ingingo zande nushakuze gukomeza mu nzu y'Imana niho baza bakatubwira iby'ibigeso twahozemo niho ijambo riza rikakubwira ngo uri mubi iso adashobora kukubwira ububi bwa ngo ubwemere nyoko atabukubwira ngo ubwemere ijambo rikavuga ukuri kukaza kukamanuka kugakeba kukakubwira uwo uriwe ibyo ingeso wahozemo uyu munsi warakuze hindura mu nzu y'Imana ibyo byose tubisanga dans la famille de Dieu mu muryango w'Imana Yesu ashimwe cyane turi ingingo rero mu nzu y'Imana kuki duterana duterana ngo duterane umwete duhugurane twigira yo kwimenya kwiyuhagira kwiboneza kubwirana ukuri kubana neza gufashanya kwikorerana imitwaro gusengerana guhugurana guterana umwete w'imirimo myiza haleluya ibyo bintu iyo duhuye na bene data turabyiga ariko iyo uri umwe uzikompara nandi ntukabe nyakamwe nyakamwe ashaka kujya gushaka we abashaka kirasobanutse ya kubwizihe mpamvu kuko ntashaka ko hari umuherute ariko intention y'ijuru ishyiraho famille de Dieu itorera umuryango w'Imana naho hantu tubana tukigishanya tugakora imirimo tugagira za opinion zitandukanye uya akavuga iki bene data kugira imvugo zitandukanye ku kintu kimwe si ukwangana no abantu barahugurana bagafashanya Yesu ashimwe cyane rero icyo niko kamaro ko guterana
ndagira ngo mbabwire ngo guterana uyu munsi reka tuvuge nk'abantu bakuze hariho abantu bashobora kuba batarigeze bakandagira mu ishuri babuze uburyo bwo kujya mu ishuri ariko rimwe yumva ijambo rimwemeza ko kwiga ari byiza ibyo byumviye mu nzu y'Imana uwo twamuha mikoro bene nk'abo bakavuga uyu munsi hari abantu babaga mu rugo bakabana nabi ariko bumvisa nta nubazi ijambo ry'Imana rikarondora umugabo rikarondora umugore nta abo bantu banavuga batanawazi bene data abo bantu bakagenda bakikosora uyu munsi amasezerano y'ijambo ry'Imana arasohoka umuntu yicariye wa wundi wacunguwe yicariye ibyo bintu ntabwo araferi bene data njya mvuga ngo ntabwo kuza mu nzu y'Imana ari ukuvuga ngo abatambyi bamenye ba pasiteri bamenye abavuga butumwa bamenye abadiakoni yes mumenyane nka frères et sœurs ariko batanakumenya urajya mu ijuru oh byo bintu ndabikunda bene data kwiyubaka gutyo ni ngombwa tugahura twese twabaye charged twuzuye tukaza tuguhimbaza hari abantu rero babana araho babikuye hari abantu baretse kwiba babyumviye mu nzu y'Imana akagenda gasubiza nka Zakayo ibyo yatwaye hari abantu bagiye basaba n'imbabazi babyumviye mu nzu y'Imana ariko ujye utinya mwene so uzabona ari nyakamwe ari umukristo ari uwizera uvuga ngo nge nzabana na kanaka sinzabana na kanaka nzabana cyokora umuziho ingeso mbi musengere muhugure ariko kumuvaho gusa nabyo ntabwo ari solution mubwira icyo ushoboye kumubwira ndetse bibiri iratubwira ndetse rimwe kabiri gatatu buryo bwa kane butakaza igihe uba waravuze ibyo ushoboye ariko urukundo ruravuga ngo mubwire ntumuveho gusa ariko nusanga adakoreka niba abandi Pawulo yavuze ngo he ngo be nabo mubareke mu nzu y'Imana baratwuhagira mu nzu y'Imana baratugaburira mu nzu y'Imana turamenyana hari abantu babonye akazi mu nsengero kubera ko bagiye mu nsengero bagahura na bene se kuki Imana sihitamo kunyura mu rusengero kuki si Imana itanyura ahandi rero guterana kwera tubifitemo inyungu ariko inyungu za mbere ubugingo kuzura kukizwa gukura kugira indyo zuba ku bugingo ahasigaye tukera imbuto zikwiriye bihanye ahasigaye tugafashanya ahasigaye tukaba umuryango umwe Imana yacu ishimwe cyane bene data rero ntimukave mu rusengero ntimukemere kuba nyakamwe umukristo udaterana umukristo nubona adaterana uzamenye ngo buriya karabaye simbabeshye niyo yakubwira ngo ndi mu mwuka nduze no niyo yakubwira tusha no nubwo no umukristo adaterana kereka afite akazi gashya afite imirimo mishya bamuhaye nabwo verifiye ariko umukristo udaterana no umukristo utazi icyo avana mu nzu y'Imana kugira ngo rero ingingo zikorane nuko duhura tugafashanya tugahugurana Imana yacishimwe ntugakunde Yesu rero ngo wange ingingo ze ntukavuga ngo nishakira Yesu ariko umugore we ari we mubiri wa Kristo simushaka oya kunda Yesu ukunde n'ingingo ze ndarangije turabarinzi ba bene data muhaguruke dusenge mwami Imana yacu ijambo tubwiye n'ukuntu turindana n'ukuntu dufashanya n'ukuntu tubwirizanya ukuri n'ukuntu dukirira mu nzu yawe n'ukuntu twabaye inzu y'umwuka twahura n'abandi tukubakanwa mwami Imana tukubakanwa ndakwereka buri muntu wese mwami gorora umuntu wese mwami wajyaga yibwira ko inzu y'Imana kujya gusengera mu nzu kujya gusengana n'abandi mwami akumva wenda ntacyo bitwaye osirontake nta cumuro atabanga ariko mwami ubwira abahari ubwira abaje abataje ntibaje nyine mwami reka duterane umwete wo guterana kwera igihe wa munsi urushaho kutwegera ushimwe uhabwa icyubahiro ndakwizeye mwuka wera ufasha buri wese gusobanura uyu mutima maze mukiza twibaniye ngwino mukiza ngwino mukiza twibanire unyigire ibinyuzi nanjye
neza twibanire ngwino mukiza twibanire unyibwirire Yesu unyibwirire mwami wanjye icyo nyifuzaho nanjye nkubwire ibinyuze uyu mutima maze mukiza twibanire twibanire ngwino twibanire mwami wanjye iminsi yose iyo kubaho kwanjye mwami mana twibanire mwami ngwino twibanire twibanire Yesu we twibanire amen amen Imana ibahe umugisha worship team dushima Imana kubw'ijambo ijambo tugejejweho n'umushumba Imana ihabwe icyubahiro tugeze rero mu gusoza ariko reka tubabwire amatangazo ahari kwa gatatu w'iki cyumweru kije tugira HBF kandi inyigisho zoherezwa mu buryo bwa audio kuri WhatsApp groups zose utaba ari kuri WhatsApp group yasaba gushyirwa muri group ya HBF abarizwamo kwa gatanu hari amasengesho yo kwiriza ubusa inyigisho nabwo yoherezwa mu buryo bwa audio kuri WhatsApp za group zose utaba kuri WhatsApp group yasaba gushyirwa muri group ya HBF nkuko nari mbivuze na mbere ku cyumweru hasigaye hariho amateraniro abiri nubwo kwitangazo mfite hano hari amateraniro yo kuva saa yine n'igice kugera saa sita n'igice ariko hari amateraniro azajya aba nk'iki gihe saa mbiri kugera saa tatu n'igice aya kabiri agahera saa yine n'igice kugera saa sita n'igice hanyuma amakuru yose mwifuza kumenya yoherezwa kuri SMS no kuri WhatsApp groups niba utabona SMS cyangwa nta WhatsApp group y'itorero ubaho wasaba umuyobozi wawe wa HBF akakongera kuri group ya HBF ndetse akagusabira kujya kuri liste y'aboherezwa SMS cyangwa ukajya kwiyandikisha kuri infodesk infodesk ni hariya hari abantu bahicaye bategereje amen irindi tangazo rero nabaha ni itangazo ryerekeranye no gusoza no gutaha rero nagira ngo nongere mbibutse ko gusuhuzanya dushoje amateraniro bibujijwe haba mbere mu rusengero cyangwa hanze birabujijwe hanyuma ntabwo rero twese turi busohokere rimwe ubwo ndasaba protocol idufashe itwereke uko bigiye kugenda amen turaza gukoresha rero iyo miryango igenewe ariko ni protocol ibituyoboramo imana rero ishimwe imana ihabwe icyubahiro turanezerewe reka dusenge dusoza hanyuma imana ibagire neza data turagushima tugushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi zawe twongeye kugushima ko watugaruye mu nzu yawe twongeye no kugushimira n'ibyo yitubwiyeho n'ibyo twibukije turakunezerewe rero dutashye twishimye reka tugusabe mwami uzaturinde muri iki cyumweru uzarinde buri wese reka buri wese ajye mu biganza byawe uzongere kumukundira ko icyumweru gitaha yakongera bityo akaza agaterana